Baga neza cyane, n'ubundi basanzwe baririmba neza, ariko n'uburyo umuteguro umeze, nubwo ari mu rugo, mu by'ukuri ntabwo watekereza ko ari ya korali y'urubyiruko yabiteguye. Nagira ngo abari aha mwese mumfashe dushimire aba bana bacu. Twese ab'i Nyarugenge mwadutunguye, mwadukoreye ibintu byiza cyane mu buryo bukomeye cyane. Iki giterane kiri mu biterane ngaruka kwezi dufite. Buri kwezi hano tuba dufite korali imwe igomba gutegura igiterane. Hari n'izizagaruka inshuro ebyiri mbere y'uko uyu mwaka urangira. Hanyuma rero uku kwezi kwari ukwabo. Nagira ngo mbashimire ko mu by'ukuri mwakoze ibirenze ibyo twatekerezaga yuko mwakora. Muri abantu b'intwari, muri abana beza, muri abakozi b'Imana. Ibi bidutera ishema nk'uko urangije kuvuga yabigarutseho. Muri ishema ry'itorero ADEPR, muri ishema ry'itorero rya Nyarugenge. Nashaka kubabwira ko itorero ribakunda, turabasengera, twumva tubitayeho cyane, kubera ko niba hari umurage mwiza abashumba n'abandi bakozi b'Imana, amakorari basiga, ni ukubona inyuma yacu hari abantu bameze nk'amwe, basa nk'amwe, mukunda Imana, mukunda umurimo w'Imana, mukunda itorero, bangana batya. Ni ukuri uyu ni umusaruro ukomeye cyane w'ivugabutumwa, ariko uretse n'ivugabutumwa ryakozwe n'abariya babyeyi twabonye babareze, ariko ibi byongera kutwereka imbaraga z'itorero n'umurimo Imana yakoze mu itorero ADEPR Nyarugenge. Ni ukuri twanezerewe ku bwanyu. Simbizi niba ari uko jye nabiguyemo ntatangiranye namwe, ariko umuteguro twaraganiriye, twarateguranye, ariko uburyo nabibonye natunguwe cyane, numva ibyishimo byinshi mu mutima wanjye. Rero ndabashimiye, nshimiye abayobozi banyu, umunsi ku wundi mubana twagiye dukorana inama, dutegurana, mwarakoze cyane. Ndagira ngo nsabe abayobozi dufatanije hano banyegere tubashimire. Dufite ikimenyetso gito twateguye twifuje kubashyikiriza nk'urwibutso rw'iki giterane itorero rya Nyarugenge twifuje kubaha, kugira ngo twongere kubabwira ko tubakunda cyane, tubakunda cyane, muturi ku mutima cyane. Ndasaba abayobozi ba korali mwigire hafi, hanyuma tubashyikirize impano twabateguriye. Ntabwo nkunda gutanga indabo. Ariko mu nzu y'Imana naje gusanga byamfatiyemo, niho hantu maze gutanga indabo nyinshi, kandi nzakomeza kuziha abantu nkunda mu nzu y'Imana, abantu dukunda, twifuriza ibyiza. Muzakomeze kuba impumuro nziza mu murimo w'Imana, muzakomeze kubera umugisha itorero rya Nyarugenge, muzakomeze guseruka nimuseruka, kandi twese muduserukire, maze aho mugeze hose humvikane impumuro nziza y'abana barezwe neza. Nimutwakirire. Aho rero harimo akandiko twabandikiye. Muragakuramo muze kugasoma, mugasomere korari yose. Mugiye gusomera iri teraniro ryose byatinda, ariko ni akanyu, muraza kugasomera korari. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.